Wakinize kumeze neza mwese mukurikiye gahunda rwa Gasabo Sports bagezaho nize ko ari amahoro masa. Good morning to everyone. Where you are? Cyongeza cyanye kitazanshyira mu ntambugo kirarangiye. Nize komeze neza hantu hose mugiye muri hagiye hatandukanye, abari mu Rwanda, abari hanze mu bihugu duturanye, abari Masisi, abari Tanzania, abari Kenya, abari mu Burundi ndetse na Uganda, abari ibwota masimbi n'ibindi bihugu bihana imbibi n'ibyo mvuze. Mwese hano ku mugabane wa Afurika ndabasuhuje, ubwo n'ahandi hose hakureye imigabane igera kuri 5-6 uri abantu bajya banayimenyera, Amerika n'Uburayi, Asia na Oceania, n'iki utirefeye ku ndirimbo ntabwo upfa kubimenya. Nka kera iyo twajyaga kubara amezi mu Kinyarwanda 12, kuvuga ngo Mutarama Gashyantare byabaga ari ingorabahizi, ariko watangira ati Mutarama Gashyantare weru Rwemata Gicurasi Kamena Nyakanga Kanama. Ariwe neza uko meze neza aho muri hose. Rero uyu ni umwanya w'amakuru ya siporo hano ku rwa Gasabo Sports. Jyewe nitwa Egide, niyo yita unyite Egidos, ariko kuri Instagram y'iwanjye ndabona abantu mutaranyitabira kandi mfiteho ibintu biryoshye cyane. Kuri Instagram nitwa niyo yita Egidos, nyaruka ugende ukande kabisa unfollowing, hanyuma gahunda zose zigende neza cyane. Abahoze mumbwira Facebook narujuje, keretse ndaza gukereye inda ariko hari aho narujuje. Nize kumeze neza Twitter nabwo ndaza kubabwira uko nitwa, ibintu bya social media narabyirinze ariko ntago byakunda. Nubwo gahunda zimeze tuje rero mu makuru y'imikino nk'uko mbibabwira. Ayuyu umunsi wa none tugiye kuyahera ngaha mu Rwanda kuri imikino y'igikombe cy'amahoro, amafinali ari kugenda azamuka avuza ubuhuha, imikino ihatanira imyanya. Tukiraho rero kaduhere muri Peace Cup. Uyu munsi turavuga ku ngingo ebyiri, Peace Cup, Champions League ku mugabane burayi, nibyo mbafitiye nkahita ngenda. Hano mu Rwanda rero Peace Cup dore ukuntu gahunda zifashe. Leo Sports vs Indahangarwa uyu munsi ni kuri Kigali Pele Stadium. Final Indahangarwa zageze ku mukino wa nyuma zikuyemo Fatima, Leo Sports igera ku mukino wa nyuma ikuyemo AS de Kigali. Murabyibuka match yakurikiwe n'impaka nyinshi. Hanyuma ikindi ariko iyi match ni ubuntu kuko ndareba kuri Leo Sports na Gasogi mu guhatana umwanya wa gatatu, nyuma yaho saa 9 aribwo mbona ibiciro biri ahagaragara. 2000 birahasigaye hose muri Regular 5000, VIP 10,000, VVIP 20,000 cyangwa se 20,000. Ubwo urumva ko match ya Leo Sports versus Indahangarwa muje kwigerera, rero ndabona ari ubuntu kuko nta biciro ndi kureba, ibiciro ndi kubireba kuri match iri bukurikiyeho saa 9. Ushobora kwirebera imatch ya Rayon Sports na Women Football Club n'Indahangarwa Women Football Club, wasoza ugahita wishyura cyangwa se ukishyura rimwe ariko ukishyura aya mbere. Abinjira saa 6 mushobora kuza kwishyura rimwe mu buryo bwo kugira ngo saa 6 oya muraza gusohoka mwongere mwinjire. Ariko kuri Kigali Pele muzabikore neza babijejwe, urabona umuntu cyane ndavuga bikiri matche za saa 12 mutarazikuraho, ubu muvuga ngo hari ikibazo cy'amatara. Wasangaga umuntu niba agiye kwishyura match ya Polisi na Gasogi saa 9 mugategeza ngo aze gusohoka, kandi wenda ashaka kureba match ebyiri ngo aze gusohoka agaruke. Mujye mubitengeneza neza umuntu yishyurira rimwe niba bitabagoye, ariko nta cyagorana, haba hari abashinzwe umutekano iki n'iki. Uraho gusohoka ukongera ukaza akavuyo kongeka kari hanze, wowe uvuye muri stade usanze wenda n'ari match igiye gukurikiraho, abantu ni benshi ugiye gutonda kandi uvuye muri stade ubona bidasona neza. Nari nkibabwira rero ko match ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Indahangarwa saa 6 muraza kuyireba, hanyuma musohoke nirangira mujye kwishyura and then muze gukurikira match isuhuza ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Gasogi bahatanira umwanya wa gatatu mu gikombe cy'amahoro. Aho ni mu bagabo, ubwo mu bagore ho iraba ari finali. Hanyuma ntabwo ari aho gusa ikipe ya AS de Kigali na Fatima kumumena no kwinjira nabo ni free entries. Kwinjira ni ubuntu rwose, namwe mwaza kugeraho mukirebera match imeze neza cyane, nta kibazo na kimwe muhuye nacyo. Ubwo nuko gahunda zimeze. Hanyuma AS de Kigali na Fatima kwinjira ni ubuntu, hano kuri mumena
n'uyu munsi ku isaha y'isaa sita ubwo bamwe baraba bari Nyamirambo abandi bari kumumera biterwa n'iyo ukunda cyangwa se n'ikipe ufana cyangwa nta kwegereye cyangwa se n'ubushobozi bw'umwanya ufite n'ubushobozi cyangwa se umwanya ufite hari ubushobora kuvuga ati giye umwanya mfite uranyemerera kujya wenda mumena cyangwa se uranyemerera kujya kuri Kigali Paris Stadium bitewe n'ahantu uherereye bwo ni tayari uze kugenda wihere ijisho ibirori saa sita biraba bitanguye cyangwa se bitangiye nuko gahunda zimeze reka twese twigire ku ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Gasogi United match iri saa cyenda mu bagabo kuno gahunda zifashe uyu munsi amakuru nakubise nateme icyumvirizo natekerezaga ko uyu munsi hashobora kuba hari bukinishwa abakinnyi b'abahanga bigendanye na niyi derby nuko kuno Gasogi yakereye derby hagati yayo na Rayon ariko numvise kuri Rayon atari ukwemeza amakuru mfite nuko ari bukinisha ikipe nangiye kuvuga ngo isanzwe kae niri yabafite ya nakwita ya mbere asanzwe niyo haraza kuzamo changement haraza kuzamo changement rwose muraza kubona nkaba Bonner bari mwizamu cyangwa Tamare aba mucho Didier Junior mu kibuga muraza kumubonamo nta gihindutse Julien Mete yifuje ko yakoresha n'abasigaye bose guko umwanya wa gatatu se eh niko kabisa byifuje ariko kuri Bugesera attention Bugesera Kensi n'abandi bose bakabera fils fidèle ibanje rimutabaruka ba Sasha naba mu bicu sinjya mbarenze ngo inabo nabayo ikipe baza gushyiramo ngo ipfundikiye ikipe yuzuye Dawuda mwizamu abasore nkabambirizi bari bahari abitwa ba Jibrine Hassan abitwa Mudeyi Akibale abitwa ba ayifite abakinnyi benshi ifite abakinnyi benshi cyane kandi bose babahanga vraiment abo nta gihindutse ngo baraza kuba ikipe yabo iri mu kibuga gatanu kuri kagenzi kako yose uko yakabaye bitandukanye na Rayon Sports gusa n'amakuru ndi gutera mu cyumvizo kandi hano mu Rwanda hari ubwo yamaze kubona ko ibintu bya babitangaje bahita babihindura niba ari uburyo bwo kuminimiza itangazamakuru ngo babereke ko runaka yakotoye aho tuzajya tubivuga abantu mu ducharenging namwe nibyo byiza eh nibyo ubwo rero match kwinjira nababwiye ngo ni 2000 ahasigiye hose ubwo ni hamwe hanze mu bafana kwa Seburengo n'ahandi hakurya yaho hagaruka mu mugi habye abafana bafana ni 2000 inoti 2000 inoti 5000 hatwikiriye ubwo ni muri ya zone iri hafi y'abanyamakuru naya ndi iri hirya ya VIP hanyuma VIP 10,000 VIP 2020 muze kwitabira match yo guhatana umwanya wa gatatu muri benshi cyane dore ko Rayon Sports na Gasogi ari amwe mu makipe amaze kugenda yigarurira abantu bagiye batandukanye hano mu Rwanda kabisa ubwo gahunda sugira suko zimeze hanyuma ku munsi w'ejo hari ibirori nabaze ejo mbagarukira muragisanga ku rwa Gasabo hano sport nabaze ejo mbagarukira kuntu ngo abakunzi nabiyitana ko abiyita abakunzi ba Bugesera ba hafi ngo badashaka ko Bugesera ngo ikinisha ngo Ani Elijah nabagenzi be ngo nabagenzi be bamanajingwa na Emifayo ariko no bisubiramo muramutse mukoze icyo kintu abakinyi bari bakomeye ntibaje mu kibuga Bugesera ikatsindwa bazabibashyiriho ikipe mureke itozwe n'umutoza abanyamakuru ba perezida bafana bafite bahura n'ikipe yemwe murakomeye bajya Bugesera abandi mureke ikipe itozwe na hari ingingo ari uyari nya mu kibuga hanyuma nagira umusaro muke mumubaze uko gahunda zimeze ibyo kuvuga ngo urabona nga abakinyingo bawe ngo twaje kumenya amakuru ndacyabisubiramo Emifano umunya businessman ibyo bindi ntawo bihuriye nimo gafata umuntu ngo mumwanarize mu buryo buri negative byo nuno kumwicira akazi by the way ngo nguko wamukura ku mukati kandi yababyinjemo nta mikino nkuko nawe ukora ibyawe nta ukuvangiye eh police niba avuga ngo police zatwaye igikombe nkuko yavuga ko na Bugesera gitwara ejo Bugesera
kuri Kigali Palace Stadium gitezwe ko izabifite abafana batari bakiya rwose ishobora izatana mitwe n'ikipe ya Police Football Club nababwiye ko ku munsi wejo IGP Inspector Commission of Police bamwita namuhoranye Felix ejo yarari kumwe n'abakinyi mu myitozo bashoje imyitozo arabaganiriza arababwira ati tigewe nubundi nabo turi kumwe twemeye ko nta gahato ubwo aya mategeko y'abanyarwanda ba bagiye gukora ubukwe kamwe se gusezana imbere y'amategeko bavuga ati jewe runaka nemeye nta gahato na polisi rero abayobozi babo ejo bemeye nta gahato yuko polisi kuri buri mukinyi bagomba kumuhereza ibihumbi amajana 7 cyangwa se 700 bya pre-match ganye cyangwa se byo kuba nibaramuka batwaye igikombe bazaherezwa buri muntu inoti y'ibihumbi 700 amafaranga ni menshi arabakinyi ahindura ubuzima mu ikipe ya polisi ni mu yasuzugura ibihumbi 700 Kenzman ntibirimo imodoka abantu n'uyu mugi imodoka irimo ya indi nyine ishobora kugira aterera ikazima ariko yitwa imodoka ntago ari igare ukagendamo hamanuka nahatambika yewe byaterwa na karite ariko irimo imodoka irimo kwishyura inzu amezi nk'atatu irimo ubwo kandi byaterwa n'umukinyi nzabamo kunimeze amafaranga 1700 nibyishye ubwo polisi namwe mashami vice narasabwa ibyo asabwa kwarinya abakinyi neza mu kibuga mukajya mu kibuga mu gatsinda ariko mashami nawe nuramuka udatwaye iki gikombe umva nkubwire amakuru ari hanze aha ewana uratandukana n'ikipe yawe pe polisi muracukubiri udatwaye iki gikombe cy'amahoro polisi muracukubiri ariko nubundi sinkuci intege ariko polisi simbona muzasohokana yihereza igikombe bagushimire ugende neza ariko nijya gusohoka umwaka utaha amakuru menshi ngiye mfite nuko itazasohokana na mashami vicente ariko nudatwaye igikombe mushobora kuza gutandukanira ku kibuga bikaba nk'ibya Trump na Seninga ninde yirukaniye ku kibuga ku munota wa 70 mashami vicente rero nibushaka kugira ngo kariyeri yagende neza gira uko bigenza ikipe yawe urebe ikuntu yakwitwara neza utsinde rwose ikipe ya polisi maze iminsi inyoterewe ibikombe by'amahoro ariko nibindi apandi cya shampiyona kuko nayo icyumva mu mateka kandi ni ikipe ikomeye ntajya nshidikanya ku bushobozi ifite mu buryo bwa mikoro ko ni ikipe rwose nyuma ya IPR ndemeza ko ari ikipe nanone ibayeho neza niyo kipe ibayeho neza nyuma y'ikipe ya APAPAP IPR nyamukandagira mu kibuga ariko aka kanya rwose urayirinde ibintu byo kuvuga ngo ingiri mukingo uri mukingo uri mukingo mu bikombe bitandukanye Pierre atwaye icyo ari shoboye inkoko ishonda kimira ngayo nguko rero ku munsi wejo ubwo ibiciro ndabona bitarajya hagaragara ubwo ejo muzamenyeshwa kwinjira ubwo uko gahunda zizaba zifashe kuri match ya finali y'igikombe cy'amahoro icyo niteze n'abafana benshi kipe ya polisi tujya tubona yizanira abapolisi reka mbagire inama polisi abapolisi baza mukabacya mukajyana kubicaza hariya ni byiza ariko urabona baraza bakajya kwitera story bara polisi bakoze kose urugerero ni rwose amabwiriza afite ku rugerero ya morale nyinshi za sport bitoza ya discipline ya babyita karasisi harukuru mwakora karasisi katara kikosi ariko kwa muri stade mwirefera nk'uko musanzwe mubikora mu kazi kanyu ka buri munsi mugatanga show polisi ngeze ku rwego rw'igihugu rwa polisi abo bapolisi uri kuri bakaza kuri match jyubahereza kondisiyo ati ntabwo mugiye kuganira no guca imigani kuri stade no kujya impaka ku byanyu polisi aba rwose ikigo cy'igihugu polisi urwego rwa polisi muzana na polisi pe benshi banambaye neza amatiningi yanyu ariko mwibaza nango ngo basakuze kuri stade mabwira ati muze mufane mufite abapolisi FC ndatekereza ko ari rwego rufite abantu benshi barufana bari nkurikije bari mu nshingano na APR akuzajya kumva utinyira ngo giye ngo nubwo ndu umupolisi ngo zivana polisi ejo bazakuzana uyifana ejo muzabaherezwa kondisiyo muvuga ati muze mubyine
polisi mushake vuvuze ra gikome mu gitware abanyabugesera namwe nkuko bagenzi banye bacuti banyu bavugaga bati azaza kwasterijan zishobora kutagera simbihame ariko izizaza zose abanyabugesera mutuye mu uyu mugi mukore mobilisation ejo stade zabe ewan ivibinga vibe up ibintu bimeze neza kuryo APR na Rio zizavuga ati ziti turacyakeneye kwicira ngo natwe twige hari ikintu APR na Rio zibeshyaho kazo zifite abafana bafana ariko ejo abanyabugesera mushobora gutungurana namwe abapolisi muri benshi mushobora gutungurana ibintu bikagenda neza natwe nkitangaza makuru tuzaba tuhabaye turimo tubafana ejo jewe mbatangarize nzaba ndi gufana ikipe zombitsi nzigitego ngigicu ariko cyane banyabugesera rwose simbabeshye niba mwumva mwatwaye igikombe ni muri tayari kugusohoka ubwo baye ndaba ndi nyuma y'umupolisi namushaka gutwaye igikombe mugatwere mukagira ikipe mutwerera gusohoka ndaba ndi nyuma y'umupolisi ubwo muratubwira perezida Gahigi meya Mutabazi bwana meya w'akarere ka Bugesera hari ingingo Francis Christian Mbaya mu cyubahiro nkugombe cyo kubufita ibikombe bibiri bitandukanye mu makipe atandukanye intoni nini ugifite mu ikipe ya Rayon Sports watsinze umukeba iyo Rayon Sports ejo bundi wahise uyitsinda ugera finale ugifite mu ikipe yacu wa MVC we respect you turakubaha ufite igikombe cy'amahoro 2018 waduhesheje nk'ikipe ya Mukura Victory Sport ari ikipe yakuyemo Zario na Zepiara yakuyemo Epiara muri kimwe cya kabiri yitsinda finale bigaragaza ko bitakugwiririye ubikore no ku ikipe ya Bugesera mashami nawe nakwiherewe ubutumwa utakibura utandukanira na polisi ku kibuga bitabaye utakibura umwaka wawe uzawubaye aneblan uzawubaye umwaka wera nk'ifuyi yabugari bwa gitarama pe nta gitokorwa ejo imbaraga zizaba ari zose atanye no gututumba rwose ndumva zitakiriho mu kibuga gusa no mu ntuze zagezemo nahoze mbabwira ibyo ya MFA ati bakinyi bawe bazangirwa gukina niba abashuka mwaba kinyimwe nuko hafi nabonye abo amanaging ari abanyamahanga ariko reka mbibabwira ubutumwa wabagereho mwituma abantu bababeshya bakurikira inyungu zabo bwite Anelija kuruko ushoboye kose uje mu kibuga. Hari ingingo ku Francois Christian Mbaye. Wanga gukinisha any Arija ugatandikwa. Ikipe kamana uko kabura n'igikombe bazagusezerera kai nawe uzabugaragaje urwego. Kinisha abakinyi bajye mu kibuga bakine. Gahunda nuko zifashe. Nta nubwo ndi butine mu makono. Ibiciro turaza kubamenyesha hano ku rwaga Sabo Sport masari imbere ku munsi w'ejo ku isaha ayi isaha 9 ejo urumva ko ari iyo match gusa kuko izindi zose z'uyu munsi igikombe cy'amarukiyo cy'abagore n'uyu munsi kumumena ngwatana umwanya wa gatatu hagati ya SD Kigali Fatima saa 6 kuri Kigali Pele Stadium isaha 6 Rayon Sport indangamirwa finale saa 9 umwanya wa gatatu Rayon Sport Gasogi United Gasogi namwe ni mu tsindwa muraba mufite ishingiro ariyo ubwo muribuka ko mwakinye umupira ku cyumweru muka mugiye konya gusubira mu kibuga umunsi umwe ishingiro muraba muri fite kunanirwa rwose oka nuko gahunda zibeze reka nyaruka rikobereze rigira burayi kubigezweho ku mugane burayi uyu munsi kipe ya FC Bayern Munchen ekiye visit Rwanda iraza kuba yakiriye kuri Allianz n'ikipe ya Real Madrid muri mwirushanwa dukunda turi benshi hano ku isi muri UEFA Champions League muri kimwe cya kabiri kirangiza match alle iraza kubera hariya mu gihugu cy'Ubudage ikipe ya Bayern Munchen abakinnyi ba Thomas Tuchel ati bameze neza bariteguye twebwe turi tayari kandi turi concentré tugiye kurenga umurongo hashize ikipe ya Bayern Munchen yagenda gukurwamo na Real Madrid ati turi tayari tuye bakinnyi bari motivé ati ibya championnat twarabiretse bani bekuse naragitwaye atari ko twebwe turi tayari turashaka iki gikombe kugishyira ku kindi cyabuze ubundi twabaga tumenyere gutwara championnat butibwo championnat twayibuze turi concentré ku gikombe cya Champions League wo bitari Kenati nza muri Bayern Munchen intego zari gikombe ndaza kumukino nyuma Super Coupe nako niko bayitada
Eshua ndakibura RB Leipzig iransinda icya champion ndakibuze ntaho nandukane na Harry Kane wo muri Tottenham Hotspur kandi ibyo naje mpunga ubu amaso ganje gose amaso yanjye yose uwo ni Harry Kane atere kuri UEFA Champions League uyu munsi araza kwahanga n'ikipe ya Real Madrid ariko Carlo Ancelotti avuga ati jewe gukina ndabizi kandi ikipe yanjye iri tayari Thibaut Courtois Runin Kepa Arrizabalaga n'abazamu bombi yahagurukanye ku munsi w'ejo ajya mu gihugu cy'Ubudage abasore barimo ba Forlamendi abasore barimo ba Carvajal abasore barimo ba Militao na ba Rudiger abasore barimo ba Garcia bose barahari ba Lucas Vazquez aho ni muri defense hagati mu kibuga Jude Bellingham Toni Kroos Luka Modric nabandi benshi cyane ba Valverde bose barahabaye cyane ba Dani Ceballos bose baraza kuba bari tayari cyane kuri la match imbere wo bita Rodrigo Goz Vinicius Junior José Runa Ibrahim Diaz bose baraza kuba bahabaye ikipe iruzuye irapfundikiye igisigaye nukuza kureba hagati y'ababiri who is the best who would be the best nindirwe wigizankana dore ko abanyarwanda bavuga ngo ababurana araba babiri umwe abagizankana no gutegereza tukabireba ni umunsi kwisaha y'isatatu hano ku rwagaza ba sport niwe wana ndaba ndi kumwe na Bobo 24 turaba twacanye umuriro na Kenzi nawe araza kuba hari adufasha kuri tekinike ibintu biraba bisaba cyane ariko ubwo turaba turi mu kanya no kuri Kigali Pele Stadium guhera saa sita turaba duhari kabisa ibintu bigenda neza cyane gatanu kuri Kagenzi ikako suko gahunda zimezera nuko gahunda zimeze ubwo rero ku munsi w'ejo no hari indi match ikomeye cyane Borussia Dortmund zabari kumwe na Paris Saint-Germain match tuzagira icyo tuvugaho tuzayisesengura bihagije ku munsi w'ejo ubu twebwe turi kureba ikipe ya Bayern Munich ndetse n'ikipe ya Real Madrid kabisa nuko gahunda zifashe hanyuma rero urwagasabo sports nakagaruka reka mbashimire cyane mbifuriza amahoro y'Imana nari Egidos niyo yita twebwe duhurire kuri Kigali Pele Stadium mu kanya saa sita turaba ducanye mikoro zacu ducanye studio hanyuma turaza kuba turi kumwe kuri match ya saa cyenda yo guhatira umwanya wa gatatu ubwo urumva ko ibintu bimeze neza ndabashimiye uru ni urwa Gasabo na Egidos niyo yita amahoro y'Imana agumye abane namwe bye bye ciao I love you.